Mwahise muneza gukurikira ibiganiro bya Televiziyo Rwanda tuje kubagezaho amakuru ku buryo burambuye. Muri aya makuru tubaza kubabwira ko mu bikorwa bye byo kwiyamamaza kuri uyu wa mbere, umukandida w'ishyaka rya Democratic Green Party of Rwanda Frank Habineza yasezeranyije abatuye uture twa Bugesera na Kicukiro kuzabagezaho amazi meza kandi ahagije nibamugira icyizere bakamutora. Tuzaza kubabwira kandi ko umukandida wigenga ku mwanya wa perezida wa Repubulika Mpayimana Philippe we uyu munsi yabwiye abaje kumwumva ko niba mutora azatuma habaho amategeko asaba umuturage kutabyara abana barenze batatu. Muri aya makuru turaza kubabwira ko abanyeshuri 569 bafite ubumuga batangiye ibizamini bisoza amashuri abanza kuri uyu wa mbere bishimiye uburyo mu gutegura ibi bizamini batekerejweho bihagije. Hanze y'u Rwanda, Perezida Joe Biden akomeje gusaba abadepite bo mu ishyaka ry'abademokrate nawe abarizwamo gukomeza kumushyigikira muri kandida mu matora azaba mu kwezi kwa 11 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ikaze makuru yacu ku buryo burambuye njye ugiye kuyabagezaho ndi Fiston Felix Habineza mfatanyije na Fidele Elizabe Imbuto. Mu bikorwa bye byo kwiyamamaza mu karere ka Bugesera ndetse na Kicukiro, umukandida ku mwanya wa perezida wa Repubulika w'ishyaka Democratic Green Party of Rwanda Frank Habineza yavuze ko azashyiraho ingengo y'imari yihariye yo gufasha abaturage kubona amazi meza kandi ahagije. Ibindi kuri inkuru na Karine Umutoni yafatanyije na Joseph Mushimire. Mu karere ka Bugesera, ishyaka Green Party ryamamarije mu murenge wa Juru hafi y'agace kari kubakwamo ikibuga cy'indege, mu gihe mu karere ka Kicukiro kwamamaza umukandida Frank Habineza n'abakandida depite b'ishyaka Green Party ryabereye mu gace k'ubucuruzi ko mu murenge wa Gahanga. Aha abarwanashyaka ba Green Party bavuga ko bagize ubwitabire budasanzwe, babwiye abaturage ko ikibagenza ari gusaba amajwi mu matora ari imbere kugira ngo bazashobore gushyira mu bikorwa gahunda nziza bafitiye mu nzego ziri mu bukungu, ubutabera n'imibereho myiza y'abaturage muri rusange. Bababwiye ko nibatora Frank Habineza n'abakandida depite b'iri shyaka batazabyicuza. Umukandida Frank Habineza yabwiye abaturage ko ari uburenganzira bwabo bwo kubona amazi meza, akaba yiteguye kubibafashamo mu gihe bamugirira icyizere bakamutora ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Inaha mu burasirazuba mukunze kugira ikibazo cy'amazi meza yo kunywa. Ikibazo cy'amazi meza yo kunywa kiri muri gahunda yacu. Twebwe turabizeza ko nimutugirira icyizere tushingiye ku tegeko nshinga, hari ingingo zirimo zitanga uburenganzira ku Banyarwanda bwo kugira ibidukikije byiza. Ntabwo wabigira ufite amazi mabi unywa ibiroha, ntabwo bishoboka. Dushingiye kuri iyo ngingo no ku yandi mategeko mpuzamahanga, tuzasaba ko hajyaho ingingo y'imari yihariye yuko buri munyarwanda wese nibura agomba kugira litiro 100 amajerekani 5 ku munsi atagomba kwishura. Ibyo mvuga nzi araho biri mu bindi bihugu, ntabwo mbikuye mu kirere. Nzi ko muri Afurika y'Epfo bihari, litiro 100 urazibona, washaka birenzeho nta kibazo. Ubwo abizi by'ubukungu tuzaganira turebe icyo gitekerezo kuri cyashirwa mu bikorwa mu Rwanda hose. Kandi ari impombo z'amazi za robine zidakora bigomba gukora, kuko leta niba yiyemeje kintu ntabwo cyayinanira. Umwe mu baturage bavuga ko banyuzwe n'ibishyaka Green Party ribateganyiriza. Bavuze yuko tuzaba dutanga mituweli, twajya kwa muganga tutabona imiti ihagije tukajya kuyigura muri farumasi ku giciro gitoya cyane, tugatanga make akaduha imiti ihagije zajya bidufasha guhita dukira vuba. Kandi n'abanyeshuri nabyo ngo bagiye kujya bajya indyo yuzuye, ntabwo bazongera kurya ingimi. Yatwijeje ibintu byinshi bitandukanye, imihanda, amavuriro, mbega muri make yatwijeje ibintu byinshi, dore yuko yatwemereye yuko tugiye kujya turinivuza tugendeye kuri mituweli, tukajya kwivuriza tukatwakwaka imiti mu mafarumasi n'ahandi tugendeye kuri mituweli. Ishyaka Green Party rivuga kandi ko mu rwego rwo kurushaho kunoza gahunda yo kugaburira abana ku ishuri, akarere ariko kazajya gakora gahunda y'umunsi ku munsi y'amafunguro abana bafata. Ibyo kandi bikajyana no kubaha indyo yuzuye.
Ku munsi w'ejo ishyaka Green Party rizakomereza ibikorwa byaryo byo kwiyamamaza mu karere ka Muhanga intara y'Amajyepfo. Urakoze cyane Karine Umutoni. Mukandida wigenga ku mwanya wa Perezida wa Repubulika Mpayimana Philippe we uyu munsi yamamarije mu ture twa Gakenye ndetse na Rulindo yabwiye abaturage baje kumva imigabo n'imigambi ibye ko natorerwa kuba Perezida azatuma habaho amategeko asaba umuturage kutabyara abana barenze batatu. Kwizera John Patrick afatanyije na Habonimana Jean Claude bafite ibindi kuri iyi nkuru. Kwisasanyiza mu gitondo nibwo umukandida wigenga Mpayimana Philippe yatangiye ibikorwa byo kwiyamamaza mu karere ka Gakenye ahitwa mu Kivuruga. Aha hari abaturage baje kumva imigabo n'imigambi by'umukandida wigenga wiyamamariza kuyobora u Rwanda Mpayimana Philippe. Mpayimana Philippe yashimye abaturage ba Gakenye baje kumva imigabo n'imigambi ye ndetse abagaragariza ko ari umukandida wifuza gusigasira ibyagezweho ariko akongeraho indi ntambwe irimo ibishya. Ubuse mva nabwiye ba mudugudu ko nshaka ko bahembwa nk'abakozi ba leta. Umukandida wigenga ku mwanya wa Perezida wa Repubulika Mpayimana Philippe yamamarije kandi mu karere ka Rulindo kuri site ya Bushoki. Aha yahawe ikaze n'umuyobozi w'aka karere Mukanyirigira Judith. Mu bikorwa byo kwiyamamaza Mpayimana Philippe yijeje abanyarurindo ko nibamutora azateza imbere ibikorwa remezo birimo kubaka inzu ziciriritse zo kubamo imihanda, aho avuga ko mu masangano y'imihanda hazubakwa imihanda inyura hejuru izajya ikoreshwa n'abanyamaguru bitabaye ngombwa guhagarara. Kubyara abana batatu ni ingingo umukandida Mpayimana Philippe yagarutseho muri gahunda ze zo kwiyamamaza muri utu turere two mu ntara y'Amajyaruguru. Kubera iki abana batatu nuko nahamya ko igihugu kizaba gifite ubushobozi bwo kubishyurira amashuri, kubishyurira ivuriro, mbese ni ukuvuga yuko muzaba mubyara mushingiye ku bushobozi bw'igihugu atari bya bindi byo gushingira ngo uyu musheri wanjye afite akazi keza ni umumotari dushobora kubyara abana batanu. Oya, ugushingira ko igihugu gifite ubushobozi bwo kuba cyagufasha kurera abana bawe batatu. Ubwo rero umubare w'abana batatu abanyarurindo niwe mubinyemereye muzabinturire nabisobanuye. Kubera ko indi ntambwe nshaka guteza abanyarurindo ndabizi nta n'umwe utifuza gutunga imodoka, si byo se? Hari umuntu utifuza kuba yatunga imodoka? Murebe ziriya modoka ziri hano zose, murebe zose zirimo imyanya itanu, umugabo, umugore we n'abana batatu. Muzamushyiraho wa gatandatu se, ko nta mwanya wa gatandatu urimo. Umukandida wigenga ku mwanya wa Perezida wa Repubulika Mpayimana Philippe amaze kugera mu turere 23 agaragaza imigabo n'imigambi bye bikubiye mu ngingo 50, ari nako asaba abaturage kuzamutora kugira ngo azabageze ku yindi ntambwe mu iterambere. Kwizera John Patrick mu turere twa Gakenye na Rulindo. Urakoze cyane Kwizera John Patrick. Perezida w'ishyaka riharanira demokarasi n'imibereho myiza y'abaturage PSD Dr. Vincent Biruta yagaragaje ko hari impamvu nyinshi zirimo iterambere ry'ibikorwa remezo ndetse no kwiyubaka kw'igihugu biri mu byatumye iri shyaka ryiyemeza gufatanya n'umuryango FPR Inkotanyi mu matora y'umukuru w'igihugu. Ibyo akabihurizaho n'abaturage bo mu karere ka Gicumbi. Ibindi kuri iyi nkuru na Adams Kwizera. Urashoboye, urasobanutse, ntituzagutererana. Kuri uyu wa mbere ibikorwa byo kwiyamamaza kw'abakandida depite b'ishyaka riharanira demokarasi n'imibereho myiza y'abaturage PSD byakomereje mu karere ka Gicumbi ku kibuga cya Mukono. Ni ibikorwa iri shyaka ryanamamarije umukandida Paul Kagame watanzwe na FPR Inkotanyi ku mwanya wa Perezida wa Repubulika. Bamwe mu baturage bo mu murenge wa Bwisige bahamya ko bafite impamvu nyinshi zo gushyigikira Paul Kagame. Nkanjye ubwanjye ntabwo nari nagatunze inka, ntabwo nari nakageze ntunga inka n'umunsi n'umwe, ariko nkimara gushaka njyewe ubwanjye Perezida yampaye inka y'ubudehe. Ubu ngubu kunambona uku nguku ningejeje aha ngaha ibya ishuro narituye, maje kwitura, ubu maje kugeza n'inka n'amasambu narayagwijije. Yaduhaye umuriro,
atworoza amatungo aduharura imihanda. Umubare munini ugizwe n'abahinzi. Ingingo zirimo guteza imbere urwego rw'ubuzima, hongerwa umubare w'ibigonderabuzima ndetse no kongera umusaruro w'ubuhinzi n'ubworozi muri aka karere biri mu by'abakandida depite bijeje abaturage ndetse n'abarwanashyaka ba PST muri aka karere ka Gicumbi. Twifuza yuko hakomezwa guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi, hakaba hashyirwaho ikigo cy'imari giteza imbere ubuhinzi by'umwihariko ku buryo abaturage bajya babona inguzanyo biboroheye. Ndashaka gukangurira ko iyo bwaba bagakora ubuvugizi, umwana avana akajya muri TVT ibyumba cyangwa za Mukarange, ibyo byo twikora iyo bwabaga hano mu murenge wa Bwisige hakubakwa ishuri rya TVT. Ibyerekeranye n'ibikorwa remezo, imihanda, imihanda myinshi twagiye ducamo, tuzakora ubuvugizi. Dr. Vincent Biruta, perezida w'ishyaka rihanana demokarasi n'imibereho myiza y'abaturage PSD, yagaragaje ko kwifatanya n'umukanda wa FPR Inkotanyi ku mwanya wa perezida wa Repubulika Paul Kagame atari intege nke, ko ahubwo ari ukongera ikibatsi mu iterambere ryagezweho. Ko ni umukandida twizeye, amaze kubona ubushobozi bwe, ibintu bye turabizi, amaze kugeza igihugu ku ntambwe ishimishije mu byiciro byinshi by'ubuzima bw'igihugu. Haba mu birebana n'umutekano, ibirebana na demokarasi, ibirebana n'imiyoborere myiza, ibirebana n'imibereho myiza y'abaturage, ibikorwa bye birivugira kandi twese tumwibonamo, akaba ariyo mpamvu ari we twahisemo. Ishyaka rihanana demokarasi n'imibereho myiza y'abaturage ni rimwe mu mashyaka yifatanyije n'umuryango wa FPR Inkotanyi mu gushyigikira umukandida waryo Paul Kagame mu matora y'umukuru w'igihugu ndetse n'ay'abadepite ateganyijwe tariki 15 Nyakanga. Adam Kwizera, Televiziyo Rwanda, mu ntara y'Amajyaruguru. Turacyari ku ngingo ijyanye n'amatora. Bamwe mu batuye mu karere ka Musanze baratangaza ko kuba ishyaka riharanira ukwishyira ukizana kwa buri muntu PL ryaratekereje guteza imbere ubukerarugendo n'ubuhinzi ari ukureba kure, kubera ko hari uwo musingi w'iterambere akarere kabo kubakiyeho. None bakaba bashimangiye ko bazarihundagazaho amajwi kubera imigabo n'imigambi by'iri shyaka byabanyuze. Inkuru irambuye na Mbarushimana Pio. Wari umunsi wa 10 w'ibikorwa by'ishyaka riharanira kwishyira ukizana kwa buri muntu PL byo kwamamaza abakandida depite baryo 54 n'umukandida perezida wa FPR Inkotanyi Paul Kagame rishyigikiye. Ibara ry'icyatsi kibisi n'inyenyeri z'umuhondo nibyo birango byari bitatse mu mbuga ya Byangabo ibusogo mu karere ka Musanze, aho ibyishimo byari byose mu ndirimbo zirata ibigwi by'iri shyaka n'umukandida perezida Paul Kagame byarekezwaga n'umurishyo w'ingoma za Kinyarwanda mu buryo bunogeye ijisho. Abitabiriye icyo gikorwa basobanuriwe imigabo n'imigambi ingingo ku yindi bizatuma batora PL. Banyurwa cyane no kubukera urugendo n'ubuhinzi biri ku isonga mu byirishyaka rizibandaho nirigera mu nteko ishinga amategeko. Za nkingi ziri gutuma dutora ubuyobozi bwiza nidukomeza kubashigikira twabatoye kuko twabagiriye icyizere bwa bukerarugendo buzakomeza butera imbere. Noneho amahanga ajye yibaza ngo Musanze ni iki. Twiteguye neza cyane, tariki turayizi, umukandida Paul Kagame yatugejeje kuri byinshi. Iri terambere ryose ubona hano muri Musanze no mu gihugu hose ni Paul Kagame. PL rero nayo imuri inyuma kuko adufashe neza. Perezida w'ishyaka riharanira ukwishyira ukizana kwa buri muntu PL Honorable Mukabalisa Donatira yashimangiye ko ubukerarugendo muri Musanze bumaze gushinga imizi, ariko ngo hari ibikeneye kongerwamo ikibatsi. Twavuze no ku byerekeranye n'ubukerarugendo buratuzanira amafaranga, buratuma n'igihugu cyacu kimenyekana kurushaho, ariko twagaragaje ko tuzakomeza ishyaka PL tuzakomeza dufatanyije n'abandi guharanira ko burushaho kunoga na serivisi zikanoga, ariko noneho n'abantu bahaturiye bakarushaho kunoza ibyo bakora kugira ngo ubwo bukerarugendo abaza muri ubwo bukerarugendo birusheho kubagirira akamaro.
Honorable Mukabarisa yishimiye ko ibikorwa byo kwiyamamaza bikomeje kugenda neza, bikaba bigaragaza ubudasa bwa demokarasi na politiki y'umwe bw'abanyarwanda bimaze gushinga imizi. Turabona rero ibikorwa birimo kugenda neza ahantu habera ibikorwa byo kwamamaza, rwose abaturage baritabira. Ibi ni ibigaragaza urwego tugezeho rwa demokarasi, kugira ngo baze bumve imigabo n'imigambi bazahitemo bumva batora abazabagirira akamaro. Tariki 15 ngikomeje gutindira abayoboke ba PL ngo bahundagaze amajwi yabo ku mukandida bihebeye nyakubahwa Paul Kagame, bamuhe n'abadepite bazamufasha kwisa imihigo myiza afitiye abanyarwanda. Imbaga abaturage benshi bishimye hano muri santere ya Byangabo niyo yaje gushyigikira ishyaka riharanira kwishyira ukizana kwa buri muntu PL hani busogo mu karere ka Musanze. Ni ibikorwa rero bizakomereza kwa gatatu w'iki cyumweru mu turere twa Gakenke, Burera ndetse na Rulindo, aho rero bizabibaye ku nshuro ya 11 ku ishyaka rya PL. Barashimana Pio, Ubuza Rwanda, Musanze. Urakoze cyane Pio. Sengiyumva Jean Bivier we wiyamamaza ku mwanya w'umukandida depite wigenga yabwiye abatuye mu murenge wa Rwimiyaga mu karere ka Nyagatare ko natorwa azakora ubuvugizi hagakorwa ibishoboka byose ku buryo hajyaho inganda nto ziciriritse ziri ku rwego rw'umurenge ngo zizaba zitunganye bikomoka ku bworozi ndetse n'ubuhinzi, bityo ngo n'urubyiruko rukarushaho kubona akazi. Ibindi kuri inkuru na Manzi Claude. Mu gihe ibikorwa byo kwiyamamaza ku bakandida depite n'abakandida perezida bikomeje hirya no hino mu gihugu, umukandida ku mwanya w'umudepite wigenga Nsengiyumva Janvier we yakomereje ibikorwa bye mu murenge wa Rwimiyaga mu karere ka Nyagatare. Benshi mu bitabiriye iki gikorwa cyo kwiyamamaza n'urubyiruko. Mu migabo n'imigambi bye, umukandida depite wigenga Nsengiyumva Janvier yagejeje ku batuye aha Rwimiyaga harimo ko naramuka agiriwe icyizere hagatorwa ngo nk'akarere ka Nyagatare gakungahaye ku bworozi ngo azashyiraho inganda ziciriritse ku rwego rw'umurenge zitunganya ibikomoka ku bworozi, bityo ngo binatanga akazi kenshi ku rubyiruko. Igihe naba nagiriwe icyizere ngatorwa nkajya mu nteko, nifuza kuzaba umwe mu batanga imishinga yashyiraho izo nganda, yaba amategeko azigena. Inganda rero zizaboneka biturutse muri bije y'igihugu, ariko nanone kuko igihugu cyacu cyita ku rubyiruko cyangwa se ku gushaka akazi, hazaba umwe mu batanga ibyo bitekerezo n'imishinga y'amategeko ashyiraho ibyo bintu. Hanyuma izo nganda niziza zizatanga akazi kuri ba bashomeri kandi zizatunganya umusaruro uboneka bitewe n'amahirwe ari muri ako karere. Nka hano murabona ko ari akarere karimo ubworozi cyane, nifuza rero ko hazabaho inganda zitunganya ibikomoka kuri ubwo bworozi nk'umukamo, amata, za fromage, hanyuma ababikora bakaba urubyiruko rwa hano rushomereye, kandi ibyo bintu byongerewe agaciro ni nabyo biza n'umusoro wundi wiyongera, hanyuma umusoro ukiyongera, imbaraga z'igihugu zikiyongera, tukubaka u Rwanda twese hamwe. Ubuzima buborohereza. Bamwe mu rubyiruko rwitabiye iki gikorwa cyo kwiyamamaza cy'umukandida depite wigenga Nsengiyumva Janvier bamushimira ko hari icyo yatekereje ku rubyiruko, bakaba bamufitiye icyizere ko natorwa ibyo basezeranije bazabishyigeraho. Cyiza, twishimiye kuba yaba umuyobozi ariko afatanyije n'umusaza bakadukorera neza nk'uko umusaza n'ubundi yari afite mu nshingano ze. Babyishimira cyane. Igihugu cyacu gifite abana benshi bameze nabi, umusaza ntabwo atagize pe mu kubarwanaho, yagerageje ibishoboka byose, yakoze ibintu bihagije, gusa turishimye kuba hari abandi bashaka kumufasha mu ntera arimo. Turumva ko babaye bafatanyije byadufashe kandi byagira abaturage benshi biteza imbere. Uyu mugabo ntabwo yatubwira ibintu atazakora, ahubwo n'abaturage benshi bamwumva bazamutore, turebe ko yadufasha natwe urubyiruko. Ntabwo natwe twishimiye kuguma muri iyi mihanda, we na perezida bazabigeraho. Iyi site ya Rwimiyaga ni site ya 30 umukandida depite wigenga Nsengiyumva Janvier agezeho yiyamamaza. Ni igikorwa kandi yakomereje mu karere ka Gatsibo, aho yagaragaje ibyo azageza ku batuye aka karere naramuka atorewe kuba umudepite mu matora ateganijwe mu cyumweru gitaha tariki ya 15 Nyakanga. Manzi Claude mu karere ka Nyagatare. Urakoze cyane Claude. Ibikorwa byo kwiyamamariza ku mwanya w'ubudepite ariko kwa kandida depite mu byiciro byihariye by'urubyiruko hamwe n'abantu bafite ubumuga byakomereje kuri uyu wa mbere mu ntara y'Amajyaruguru. Abagize ibi byiciro bagaragaje ko bashima intambwe yatewe mu kubuteza imbere abafite ubumuga ndetse n'iby'umwihariko n'urubyiruko, ariko kandi bakagaragaza ko hagikenewe ubuvugizi ku mirimo y'urubyiruko ndetse n'ikiguzi cy'isimburangingo n'inyungurangingo ku bafite n'inyunganirangingo ku bafite ubumuga. Ibindi kuri iyi nkuru na Sada Akizimana.
Mu nzu mberabyombi y'akarere ka Musanze niho hakoraniye abakandida depite b'urubyiruko 31 basobanuriye imigabo n'imigambi yabo abagize inteko itora yagizwe n'urubyiruko rwaturutse mu turere twose tugize intara y'Amajyaruguru. Benshi muri bo bahurije ku guteza imbere imishinga y'urubyiruko mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi, aho bamwe bumvise ibivugwa n'abo bakandida depite basanga bisubiza ibyifuzo byabo. Numvise bavuze cyane cyane ku bintu bijyanye n'imishinga yo gufasha urubyiruko cyane cyane ku buhinzi n'ubworozi, nanjye numva ko kantu karanshimishije kuko usanga kenshi mu cyaro urubyiruko tugira amahirwe yo kuba twabasha gukora ariko tukabura aho twamenera. Bareba uburyo ki impano z'urubyiruko zatezwe imbere ndetse bakomeze kureba uburyo ikibazo cy'ubushomeri urubyiruko turari turi benshi. Ku ruhande rw'abakandida depite 13 bahatana mu cyiciro cy'abazahagararira abantu bafite ubumuga, biyamamarije muri stade y'ishuri rikuru ry'imyuga n'ubumenyingiro rya Muhabura rizwi nka MIPC, ahakoraniye abagize inteko itora baturutse mu turere twose tw'intara y'Amajyaruguru. Hifashishijwe abasemuzi b'ururimi rw'amarenga, bimwe mu byo bibanzeho kuzakoraho ubuvugizi ntibagirirwe icyizere harimo gusaba ko hakongerwa ingengo y'imari igenerwa abafite ubumuga ndetse n'ibindi byifuzo abumvise imigabo n'imigambi yabo basanga bitasigara. Ufite ubumuga ariga, ufite ubumuga arakorerwa serivisi, aravuzwa, aragira ubuhe, ariko icyo dusaba aba badepite bari kwiyamamaza ni uko ibyo bari kwiyamamaza bazabishyira mu bikorwa. Ariko kimwe mu byo twifuza ni uko mbere na mbere nk'umuntu ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga ururimi rw'amarenga rwakemerwa nk'izindi ndimi zikoreshwa mu gihugu nk'indimi zemewe zose. Icyo ni kimwe. Ibindi, abantu bafite ubumuga kubakirwa ubushobozi kugira ngo urugero bahabwe nk'uburenganzira bwo gutwara imodoka. Ikindi, ubuvugizi ku bantu bakeneye insimburangingo n'inyunganirangingo kuko ziracyari nkeya cyane. By'umwihariko ku bantu bafite ubumuga, bongeye gusaba inzego z'ibanze ubufatanye mu kwita ku bikorwa remezo biborohereza kuri site zabugenewe. Gusimbagamizi nabonye maze kubona irimo nuko harimo harahinduka aho tuba twaramyehejwe mbere abantu baziyamamariza rimwe na mugwa agasanga batanatekereje ku bikorwa remezo uko biteye, haba ari aho biyamamariza haba ari ubwiherero. Ibyo byarabaye Rwamagana n'ahandi Musanze, ariko turimo turavugana n'inzego zibishinzwe kugira ngo aho tugiye kujya ahandi tuzasanga byose bitunganye kugira ngo ingamba twabonyemo zitazasubira. Biteganyijwe ko kwiyamamaza kw'aba bakandida depite mu cyiciro cy'urubyiruko n'icy'abantu bafite ubumuga bizakomereza mu ntara y'Iburengerazuba. Sadakizimana, mu karere ka Musanze. Amakuru ya Televiziyo Rwanda mukomeje gukurikira. Reka tujye ku ngingo ijyanye n'uburezi. Mu banyeshuri basaga 200,000 batangiye ibizamini bisoza amashuri abanza kuri uyu wa mbere, muri bo 569 bafite ubumuga butandukanye. Abanyeshuri ndetse n'abarimu babo bashimira Leta imbaraga ishyira mu myigire yabo ndetse no mu mitegurire y'ibizamini bya Leta, nabo ikabazirikana. Inkuru irambuye na Tuyisenge Adolphe. I Rwamagana muri HVP Gatagara, kuri uyu wa mbere abanyeshuri 12 basoje amashuri abanza batangiye ibizamini nk'abandi bose mu gihugu. Uko ari 12 bose bafite ubumuga bwo kutabona. Mu gukora ikizamini barakoresha inyandiko y'abatabona n'imashini bandikisha yitwa Parkin. Kwizera Strato ashima ko mu bihe by'ibizamini abafite ubumuga bahabwa umwihariko. Ishimira uburyo badufashamo natwe nyine tukabasha gukora nk'ibyo abandi bakora. Ntago nari nzi ko rwose ko natwe twagera kuri uru rwego ruri hejuru gutya ko gutwa badushakira inyandiko yaza mu bintu bizamini by'abandi bakora ngo natwe tube twakora. Injyamirambo mu mujyi wa Kigali nabo hari ishuri ryigamo abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga, nabo babyukiye mu bizamini, aho muri buri cyumba harimo umusemuzi ubafasha. Kuri bo ngo nta cyatuma badatsinda kimwe n'abandi. Aravuga ko rero iyo bamusobanuriye agerageza kubyumva neza kandi bikamushimisha. Aravuga yuko umwarimu burimo amufasha akamusobanurira akabyumva neza. Serikorotiri Duwamariya ushinzwe amasomo muri Groupe Scolaire Saint Philippe Smardone
avuga ko leta yakoze ibishoboka byose mu guhumwihariko ikibazo cy'abana bafite ubumuga mu bihe by'ikizamini. Icyo ashima cyane ngo ni uburyo bongererwa igihe gishobora no kugera ku isaha ku masaha y'ikizamini gisanzwe kimara. Nk'abana badafite ubumuga urebye ikizamini cyabo gitangira saa tatu kugeza saa tanu, ubwo bo iyo babongeraho iminota 30 cyangwa isaha. Birumvikana ko umwana ufite ubumuga agira igihe cyo kuba yakongera gutekereza, ntabwo biba bihuye n'umwana uri normal. Ni byiza ko bamwongeraho ya minota akabasha gutekereza, akareba neza, agashira impungenge z'ibyo yandika. Muri rusange abarera abana bafite ubumuga bashima leta ku ngamba zayo mu guteza imbere uburezi bwabo. Frere Jules Maurice Ntirenganya uyobora HVP Gatagara ishami rya Rwamagana bashima uburyo ibizamini by'abafite ubumuga bwo kutabona bisigaye bitegurwa kare. Ibizamini wasangaga byoherejwe hakoherezwa wenda nka kopi imwe y'ikizamini ku kigo kikarwana no kubitubura kugira ngo bibe byinshi bibakwire. Ariko uyu munsi umukozi wacu umwe mu barimu bacu aragenda agafatanya nabo gutegura ku buryo ibizamini bitugeraho nk'uko bigera ku yandi masite. Minisitiri w'uburezi Twagirayezu Gaspar avuga ko mu mitegurire y'ibizamini abafite ubumuga bitabwaho cyane bigendanye na buri cyiciro cy'ubumuga bafite. Yemeza ko nta kibazo kigeze kigaragazwa n'abafite ubumuga ku munsi wa mbere w'ibi bizamini. Abo bose turabatora twarababonye kubera ko iyo abanyeshuri biyandikisha tugenda tunandika n'icyo kibazo iyo gihari, hanyuma tukabashakira ubufasha. Harimo abakenera gusoma inyuguti nini kurusha izandi zo twandika, ntabwo turabite gura. Harimo abakenera gusomerwa, ibyo nabyo tuba twabateguye. Harimo abakenera n'igihe kinini kurusha icy'abandi, ibyo nabyo turabitegura. Nta kibazo twiteguye, gusa ariko nyine tuba dufite amakipe hirya no hino mu gihugu kugira ngo ikibazo cyose kibaye tube twagikemura byihuse. Muri rusange abanyeshuri bose batangiye ibizamini hirya no hino mu gihugu ni 222,999, aho 569 muri bo bafite ubumuga bunyuranye. Tuyisenge Adolphe, Kigali. Muyandi makuru, bamwe mu baturage ndetse n'abakora mu nzego z'ubuzima bahuriza ku kuba ambulance ari kimwe mu bifasha kwita ku buzima bw'abaturage. Bakaba bashima imbaraga leta ikomeje gushyira mu kongera umubare w'izo ambulance. Karine Umutoni, reka tubarire inkuru y'uburyo izo ambulance zagiye ziyongera ndetse n'ibyo zifasha abaturage muri rusange mu myaka 30 ishize. Ku kigo nderabuzima cya Nyagasambu mu karere ka Rwamagana, abita by'umwihariko ku buzima bw'ababyeyi baza kuhabyarira bavuga ko ambulance ari kimwe mu bibafasha kwita ku buzima bw'ababyeyi. Umujyanama w'ubuzima arahamagara akatujya ko ari umubyeyi wafashwe n'inda wananiwe kuba yava kundi kominote, noneho twebwe tukajya kumutwara. Hari igihe tubyaza umuntu umwana akavuka ananiwe cyane, bikaba ngombwa ko tumwohereza ku bitaro kugira ngo bamuhe ubundi bufasha. Hakaba n'igihe twakurikiranye umubyeyi bikaba ngombwa ko tubonye twebwe ku bushobozi bwacu byananiranye, yenda yagize nk'ibise bike, bikaba ngombwa ko tumwohereza ku bitaro kugira ngo baze kumwongerera ibise. Hari igihe haza umubyeyi akabyara umwana utagejeje igihe, yenda nk'amezi 6, amezi 7, ariko iyo ambulance iri hano ako gaprimatire baradufasha kugira ngo tumugeze ku bitaro bamuvuye bamuha ubundi bufasha bwihuse. Bamwe mu baturage bavuga uburyo ambulance zaramuye ubuzima bwabo mu gihe bari bafite ibibazo bijyanye n'ubuzima. Narimutse mu murenge wa Remera, kuri nanjye naje muri kuri transfer, nzira bikomeye nifite ibise byinshi cyane numva ngiye nko gupfa, ariko ngezeyo baramfashije ndabyaye mbazwe, twese n'umwana turi bazima. Ibitaro bya Masaka mu karere ka Kicukiro bireberera abaturage basaga 517 biherutse guhabwa ambulance ebyiri ziyongera ku zindi 5 zari zihasanzwe. Uretse ku bitaro, izo ambulance zikoreshwa mu bigo nderabuzima 10 byo mu karere ka Kicukiro n'ibindi 3 byo mu karere ka Rwamagana. Umuyobozi wungirije w'ibitaro bya Masaka Dr. Gacuti Elive avuga ko kuri ibi bitaro ambulance zibafasha cyane. Kuri serivisi ya maternite hari igihe hano tuba tufite nk'umurwayi akabyara, mu mama akabyara akagira nk'ibibazo bikenera nk'ubundi butabazi bukomeye, bimwe twita ICU, iradufasha kumwohereza kuri ibyo bitaro mbabwiye. Ashobora kugira nka PPH kwa kundi umubyeyi ava
agatakaza amaraso menshi bikaba ngombwa ko yitabwaho by'umwihariko nk'abarwayi baturutse kuri urgence aba bakoze impanuka zo mu muhanda kubera ko hari abaganga hano usanga tudafite abarwayi bakeneye ubuvuzi bwisumbuye bavunitse nk'amagufa mu buryo bukabije kwa kundi nk'igufa riba ryasohotse akeneye ubutabazi byihuse ako kanya nabwo izi ambulance nico zidufasha cyanke se nk'aba barwayi baba bagize bwa burwayi bita stroke kubera ko baba bakeneye guca mu cuma tukareba ikibazo bagize nyirizina mu mutwe barakenera guca muri CT scan brain CT scan nabo izo ambulance zirabafasha cyane. Umuyobozi w'ibitaro bya Byumba Dr. Isa Ngabonziza wavuga ko bitewe n'agace bakoreramo hakenewe gukomeza kongera umubare w'ambulance. Ubu dufite ambulance nzima zikora neza 10 mu karere ka Gicumbi. Agace dutuyemo ni agace k'imisozi imiremire bisaba ko habaye ambulance kandi zimeze neza zikomeye zifite imbaraga. Rero iyo ambulance itinze kugerayo kubera yuko n'abaturage barwaye kugira ngo babone icyo batega bazuri kwa muganga birabagora. Bikaba byatuma rero umurwayi ashobora kugera kwa muganga yarembye cyane wenda ashobora no gutakaza n'ubuzima. Ariko dufite icyizere kuko Minisante yatangaje ko yatumije ambulance kandi ziri mu nzira. Minisitiri w'ubuzima Dr. Sabin Nsanzimana avuga ko kuri ambulance 247 hagiye kwiyongeraho 246 zirimo izigera kuri 80 zamaze kugezwa mu bitaro. Turateganya ko mu gihe kitarenze amezi 3 cyangwa 4 buri karere kose k'u Rwanda kazagira ambulance nibura 8 nshya muri izi zaguzwe. Ubundi buri karere kagiraga ambulance 6 cyangwa. Urakoze cyane Karine Mutoni, tubisegura kuri ako kabazo gato ka tekinike kabayeho, nibidukundira turayagaruka kuri iyi nkuru. Ariko reka tubanze tubabwire ko imibare ya banki y'isi igaragaza ko ubukungu bw'u Rwanda buzakomeza kuzamuka ku muvuduko nk'uwo bwariho mu myaka 7 ishize. Impuguke zikaba zemeza ko biterwa n'uko iyi myaka yasigiye uru rwego rw'ubukungu umusingi uhamye. Bosco Kwizera arakomeza. Imibare y'ikigo cy'igihugu cy'ibarushamibare NISR yerekana ko guhera muri 2010 kugeza muri 2023 umuvuduko w'izamuka ry'ubukungu bw'u Rwanda wari hagati ya 7-10% usibye muri 2020 ubwo bwamanutse bugera munsi ya 3.4% bitewe n'ikibazo cya COVID-19. Kabayizi Theoneste na Bafakorera Robert n'abikorera bemeza ko umuvuduko w'izamuka ry'ubukungu mu myaka 7 ishize ariwo shingiro mu kugeza abanyarwanda ku Rwanda bifuza. Nayo ndabibona kuko aho natangiye uyu munsi siho ndi. Iterambere mu bucuruzi ibikorwa remezo bigenda byubakwa hirya no hino ndetse n'abikorera muri rusange uko rero tuzamuka bijyana n'ibyo bipimo niko n'ubwo bukungu bigaragara ndetse tukaba tunafite icyizere ko no mu gihe kizaza ubukungu bw'u Rwanda buzakomeza kuzamuka bushingiye ku mikorere ku miyoborere myiza kandi icyizere kirahari. Ibyo tugezeho biratanga speed igaragara yuko muri 2050 ko tuzaba turi kure cyane. Igihugu giteye imbere neza ni igihugu gifite industrialization igezweho ndetse itanga akazi kenshi ku bantu benshi, service nziza ndetse n'ibindi bishamikiye kuri service bigenda neza n'ikoranabuhanga rirenze. Nibwira yuko buri gihe cyose hari agashya kaza, hari innovation. Impuguke mu bukungu Straton Habyarimana arasobanura ibishingirwaho mu kugena iyo mibare, naho Dr. Claude Rusubana umwarimu muri kaminuza agaragaza impamvu y'irizamuka. Ariko cyane cyane bagashingira ku kintu cyo kuvuga ngo dukurikije uko leta yahanganye n'ibibazo yagihura nabyo by'izamuka ry'ibiciro n'ukuntu yahanganye n'ibibazo byo kuvuga ngo agaciro k'ifaranga karimo karagenda gahindagurika ariko ikaba yarabyitwayemo neza ntihuzagurike nk'ibindi bihugu, bigaragara yuko hari amahirwe menshi yuko ubukungu bw'u Rwanda buzazamuka ku kigero runaka. Umuvuduko w'inganda n'ibikorerwa mu gihugu warazamutse cyane. Impamvu zo ni ziterwa n'impamvu zitandukanye ariko kenshi ni impamvu zituruka ku igenwa rya politike ryo kuzamura umusaruro uturuka hagati mu gihugu. Abagenda bihangira imirimo ni benshi, abava ku cyiciro kimwe bajya ku kindi ni benshi. Guverinoma ya Banki Nkuru y'u Rwanda BNR Rwangombwa John yemeza ko umuvuduko w'izamuka ry'ubukungu bw'igihugu ryatewe ahanini no kuba ku rwego rw'imari rutajegajega. Kubera 2026 kugera 2020 inflation cyangwa umuvuduko ku biciro byo ku masoko byari hafi 5%
ibyo rero ibona irishoramwe ryabaye mu gihugu cyacu ntabwo byari gushoka iyo tuza kuba tudafite ubwo kutajagajega k'ubukungu bw'igihugu cyacu nk'imyenda itangwa n'amabanki yacu uhereye 2026 kugera uyu munsi byikubye inshuro 2022 guhera icyo gihe byari miliyari 177 mu mwaka ushize batanze miliyari 4,420 ayo ni amafaranga yagiye mu iterambere ry'igihugu ariko n'amafaranga yagiye gufasha imirimo n'ishoramari ry'abaturage muri rusange raporo ya banki y'isi yasohotse muri kamena uyu mwaka yerekana ko guhera muri 2021 mu bihugu uyu munsi y'ubutayu bwa Sahara u Rwanda rwakomeje kugira umuvuduko w'izamuka ry'ubukungu uri hejuru rugakurikirwa na Ethiopia ndetse irizamuka rikazana komeza kugeza muri 2026 Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali urakoze cyane Kwizera Bosco reka noneho turebe uko kirere kiriwe uko kiraye ndetse nicyo kiduhishiye ku munsi w'ejo kaze kuri televiziyo y'u Rwanda uyu ni umwanya tubagezeho amakuru y'iteganyagihe mu mwanya tugura n'ikigo cy'u Rwanda cy'ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda tujye kureba iteganyagihe ryo ku munsi w'ejo ku itariki ya 9 Nyakanga umwaka wa 2024 ariko turakomoza no kuri uyu munsi uko wagenze ndetse no ku kirere kiza kurara mu gihugu cyacu kuri uyu munsi rero mu masaha ya mu gitondo twaramukanye urunyurane herwizuba n'ibicu gusa ku masaha y'igica munsi ibicu byiyongere ndetse bitanga imvura mu duce tumwe na tumwe tw'intara y'uburengerazuba intara ya majyaruguru ndetse n'uduce tumwe na tumwe tw'intara y'amajyepfo twegereye ku ishyamba rya Nyungwe muri iri joro rero biteganyijwe yuko tuza kugira imvura nkeya mu karere ka Bugesera mu ntara y'uburasirazuba intara y'amajyepfo ndetse n'intara y'uburengerazuba kimwe na Musanze mu ntara y'amajyaruguru ahandi hose nta mvura ihateganyijwe naho ku munsi w'ejo mu masaha ya mu gitondo ndetse n'amasaha y'igicamunsi biteganyijwe yuko tuzaramukana umuyaga uringaniye uzagenda wiyongera uturuka mu majyepfo y'uburasirazuba bw'igihugu cyacu umuyaga ukazaba ufite umuvuduko hagati ya metero 3 kugeza kuri metero 5 mu isagonda biteganyijwe ko mu masaha ya mu gitondo mu turere twose tugize igihugu cyacu nta mvura tuzagira tuzaba dufite ibicu biringaniye bizajya binyurana n'izuba ubushyuhe bwo hasi buteganyijwe hirya no hino mu gihugu uzabura hagati ya dogere Celsius 9 ndetse na dogere Celsius 18 akarere ka Nyabihu mu ntara y'uburengerazuba nibwo karere biteganyijwe ko kazaba gakonje ugereranyije n'utundi turere mu gihugu ko kazapimirwa mu bushyuhe bwa dogere Celsius 9 naho ku masaha y'igicamunsi biteganyijwe yuko ibicu bizagenda byiyongera ndetse bigatanga n'amahirwe yo kugira imvura mu ntara y'amajyaruguru mu turere twa Gicumbi Burera na Musanze intara y'uburengerazuba yose kimwe na Nyamagabe na Nyaruguru mu ntara y'amajyepfo ahandi hose hasigaye bazakomeza kugira ibicu byiganje bitazatanga imvura ubushyuhe bw'ejuru buteganyijwe hirya no hino mu gihugu buzabura hagati ya dogere Celsius 21 ndetse na dogere Celsius 30 karere ka Nyagatare mu ntara y'uburasirazuba nibwo karere kazaba gashyushye ugereranyije n'utundi turere mu gihugu kuko kazagera ku gipimo cya dogere Celsius 30 naho mu minsi itanu iri imbere biteganyijwe yuko tuzakomeza kugira imiyaga iringaniye izajya iho ituruka mu majyepfo y'uburasirazuba bw'igihugu cyacu biteganyijwe ko kandi ku munsi w'ejo aribwo tuzagira imvura henshi mu turere tugiye dutandukanye tw'igihugu mu minsi izakurikiraho kugeza ku wa gatandatu tuzatangira kugira imvura nkeya mu bice by'uburengerazuba ndetse n'ibice by'amajyaruguru nsoze mvugira yuko ku munsi w'ejo mu gitondo izuba rizarasa isaa 12 n'umunota umwe za mu gitondo rirenge isaa 12 n'iminota 9 z'umugoroba mwakoze kubana natwe gire ibihe byiza reka mbashimire cyane mu mwese twabanye muri aya makuru yo kuri uyu mugoroba nshimire ikipe ngari y'abanyamakuru bafashije kuyategura nshimire kandi ikipe ngari y'abatekinisiye badufashije kugira ngo aya makuru abagereho neza nshimire Fidelize Imbuto wamfashije kubageza aya makuru mu rurimi rw'amarenga njyewe ndi Fiston Felix Abineza ibihe byiza